بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين ishimwe ikuzo icyubahiro n'ubutagatifu nubwo witeka Allah subhanahu wa ta'ala Allah yemuremye w'ibiremwa byose waremye ikiremwa muntu akagitunganya arangije arema n'isi n'ibirere arangije kubw'imuweze n'imbabazi ze ikera kimanuramo imvura kubw'imuweze igitaka akezamo ibidutunga mu buzima bwacu bwa buri munsi Yo na yindi mpamvu ni muwe n'imbabazi yatugiriye witeka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah we uwategetse abagaragu be akishimira abagaragu be yuko bakora ibikorwa bikora kubera we. Allah subhanahu wa ta'ala kubw'imuweze n'imbabazi ze icyubahiro nike amahoro n'imigisha n'ibisakare ku wasoreje n'umwana abahanuzi. Umwarimu mwiza tuvanaho amasomo mu kwemera no kwicisha bugufi no gukora ibikorwa byiza byinshi twiteganyiriza hazaza hacu amahoro n'imigisha bimusakare wowe nabiwe n'abasangira ngendo be bose n'abandi bose bazakomeza gutera ikirenge muke dusaba witeka Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe adushyira muri abo ngo Allahumma amin bavandimwe mu buzima bwacu bwa buri munsi abantu bajya bakunda kuvuga ngo imana turemye kugira ngo tubeho tujye tujyame tupfe Iyo ngiyo akaba ari imyemerere y'abantu bamwe na bamwe muri twebwe abandi bakaba bazi ko yuko hano ku isi turiho dufite inshingano yatuzanye ubundi kwakwiye kuba twibaza ati limadha khalaqana Allah kuki Imana yandemye njyewe muntu nayo ikakurema ajawab nuko khalaqana Allah al-ibada Imana yatuyemye kugira ngo twese nge nawe yaba njyewe yaba nawe Imana yatuyemye kugira ngo tuyigaragire ntabwo Imana yatuyemye ngo tuze tujye tujyame dupfe iki Imana yaturemeye twese Imana yatuyemye kugira ngo tuyigaragire ma ma'na al-ibada ese ubundi tuvuze ngo garagire Imana twumve iki hiya kullu qawlin aw a'mal amara Allahu bihi mislu as-salat was-siyam was-sadaqati was-sadiq wa birri al-walidayn kullu ma'amalat Iki Imana turemeye yaturemeye kugira ngo tuyigaragire kugaragira Imana nta ukundi ni ugukora ibikorwa ibyo ari byo byose byiza Imana yadutegetse bituma bishimisha Imana yacu Allah subhanahu wa ta'ala muri ibyo bikorwa byose bavandimwe dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi hari igisabwa kugira ngo ibyo bikorwa byakirwe ibyo bikorwa tubikora kugira ngo Allah azaduhe ubwami bw'ijuru ibikorwa tugira ngo tubikora kugira ngo Allah atwishimire ni ukuvuga ngo rero niba ushaka yo kujya guha bosi wawe ikintu ugomba kugikora neza gitunganye kugira ngo acyakire yishimye kugira ngo acyakire yishimye kiriya kintu ugiye guha bosi wawe icyangombwa ni ukukimuha gitunganye kimeze neza kandi ufite n'umunezero Allah subhanahu wa ta'ala rero we n'umwihariko kubera yuko ibyo dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi tugomba kubikora kugira ngo tubitunganye maze bimushimishe muri ibyo bikorwa byose twavuze hejuru muri izo rero ibada kugira ngo izo ibada zose zakirwe zisaba ibintu bitatu nizo nyingi eshatu zisaba kugira ngo ibada y'umuntu hamwe n'ibindi bikorwa muri jami'il a'mali yose byakirwe nuko umuntu agomba kubikora afite kugira ngo byakirwe agomba kuba afite ibintu bitatu icya mbere ugomba kugikora ugikora ikhlas bin niyya ikhlas iri kumwe na niyya byose muri ufite ikhlas na niyya icya kabiri ugomba kugikora ufite aho gikomora ya muri Qur'an ndetse no muri hadis iyo bikoze bitari hamwe muri aho ngaho uzamenye ko icyo gikorwa ntago kizemerwa muri nyingi mu nyingi zikenerwa kugira ngo ibikorwa byacyo byakirwe nuko hakenerwa gukora ibikorwa kugira ngo byakirwe ukeneye kubikora ufite ikhlas niya unafite kubitunganya
yaba muri Qur'ani no muri hadisi ufite aho bikomora. Icya gatatu gisaba kugira ngo ibikorwa byawe bitunganye ni ukubikora ukurikije uko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yabitwigishije. Muri ibyo bitatu rero nshaka ko dusoba twibukiranyaho ni icyerekeye na niya, kubera ko niya niki niyo mu nkingi za mbere zisaba kugira ngo ibikorwa byawe byakirwe. Allah rero yagiye kwakira ibikorwa byawe, ntabwo ari bo bwinshi bw'ibikorwa, kabone niyo wakura bikeya Allah subhanahu wa ta'ala arabyakira. Kubera yuko Imana yatubwira muri suratul hajj aya 37, la yanala Allahu liwujumaha wa la dima'uha walakin yunaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala gare binyama mwatanze kwa kuni rutange ibitambo ngo utange hene igihumbi cyangwa nk'igihumbi umve ko watanze igitambo. Ibyo ntago ibyo Allah keneye. Icyo Allah keneye niya wa mugambi wakuranye muri bya bikorwa byawe. Mu kubisobanura twifashisha hadisi ya Amir al-Mu'minin Abi Hafs al-Umar bin Khattab radiyallahu anhuma, imani bishimire bose, aratubwira ngo sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ati numvishe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ivuga iti innama al-a'malu bi-inniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه متفق عليه. انما ايمان محمد صلى الله عليه وسلم ري حديث اسان هاري ndende tugiye kusobanuraho mu ncamake muri hadith duvana ko kwase wa Hafsa ari Umar aratubwira ngo inumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ati mu byukuri buri gikorwa byose dukora bijyana umugambi wabyo, umuntu abihemberwa bijyanye n'umugambi we. Uzaramuka yimutse ku Mana n'umwa yayo, uwo ngo ukwemera kwe kuzaba ari ukwima kuzaba ari ukubera Imana n'umwa yayo. Hanyuma uzaramuka yimutse agamije indonke zisi cyangwa umugore yifuza kurongora, uwo ngo ukwimuka kwe kuzaba ari guhwanye n'iyo mpamvu yatumye yimuka. Iyi hadisi ni isa nkaho atari ndende cyane, ariko ifite ubusobanuro burebure kandi burimo amasomo akomeye cyane buri muislamu agakwiye kumva, kuko buri munsi twumva batubwira ngo niya. Innama al-a'malu bi-inniyat, mu by'ukuri ibikorwa byakirwa imbere y'Imana ibikorwa bikoranye umugambi, ni ibikorwa ukoze wabikoranye umugambi. Ubundi niya niki? Mamana niya ni ugukora igikorwa ijya ibyo ari byo byose, kubera ko innama al-a'malu mu bisobanuro bw'ijambo muri sharhi yayo rusa nk'abasobanuraho ibindi bindi biri hasi tuzabisobanura kudusobanurira ku ijambo ryonyine innama al-a'malu innama, ibikorwa byakirwa imbere y'Imana ni ibikorwa wakoranye umugambi. Muri ibyo bikorwa harimo ibikorwa gusari, muri ibyo bikorwa harimo ibikorwa byo gufasha abakene gutanga sadaka, iya ibikorwa dukoresha amaboko, iya ibikorwa dukoresha ururimi, hakaba n'ibikorwa dukoresha umutima. Ni ukuvuga ngo ibyo bikorwa byose kugira ngo bigire agaciro imbere y'Imana no kugira ngo Imana ibyakire, ni uko ugomba kuba wabikoranye umugambi. Umugambi nta wundi ni niya yo gukora umugambi, ikintu cyose ugikora kubera Imana. Iyo ugikoze atari kubera Imana, umenye ko igikorwa cyawe cyangiritse, nta gaciro gifite. Innama al-a'mal, mu by'ukuri igikorwa kigira agaciro n'uburemere n'ibihembo byinshi imbere y'Imana ni ibikorwa wakoranye umugambi kubera Imana. Bitandukanye n'ibikorwa dukora kubera abantu, ibyo twita riya, gukorera ijisho. Ibyo byose iyo ukoze igikorwa icyo ari cyo cyose utagikoze udafite niya, igikorwa cyawe ntago cyakirwa. Yaba mu iswala, tukubwira yuko muri arkanu swala babwira ngo muri mu nyingi z'iswala nyingi ya mbere izamo barakubwira ngo niya tusalatu inda takbirati al-ihram, n'ibyerekeye n'umugambi, ugushiraho umugambi muri takbira. Mbere ko turatakbira ugomba kubanza ugashiraho umugambi w'iswala ugiye gusara.
barakubwira ngo iza taraka shay al muta'ammidan bi talati as-salah, iyo uramutse utakaje imwe mu nyingi z'iswala uzamenya ko iswala yawe idatunganye. Kugira ngo iswala yawe itunganye, rero ikintu cya mbere kiba gikenewe ni umugambi, niya. Iyo habuzemo niya, ibikorwa byawe mu by'ukuri ya swala yawe ntabwo itungana. Ntakangaka nta gaciro turi kuvuga ku mugambi ariyo twita niya, abantu twese tuzi kuri niya. Hanyuma niya nanone ikagira agaciro gakomeye mu bikorwa byose, yewe no muri siyam. Kubera ko muri siyam bakubwira yo muri fiqhi mu gitabo cy'umwe mu bamenyi asoba muri babu siyam, ara bakubwira yuko iyo usibye igisoho cya Ramadan udashizeho niya, ni hadisi iri sahihi, udashizeho niya isawumu yawe ntabwo yemerwa. Niya kandi kondisiyo ukayishiraho mu ijoro mbere y'uko umunsi wundi winjira. Ibi byose rero nta gaciro k'uyu mugambi twita niya, twese tuzi ufite agaciro gakomeye mu bikorwa bya buri munsi. Abantu ugasanga rimwe na rimwe dukora ibikorwa kugira ngo bakana kabambone, tugakora ibikorwa kugira ngo badushime. Ibyo byose rero ni mu bintu bituma ibikorwa byacu byangirika, nibigira agaciro n'Imana nibyakire. Impamvu Imana itakira ibikorwa byacu ni iyihe? Ni wa mugambi tuba twabuze mu bikorwa byacu. Igikorwa cyawe uragikoze nibyo uragitunganyije, ariko si ugikoze kubera iki? Gikoze kubera Imana. Ugikoze kubera iki? Kugira ngo abantu banshime, abantu bantake, baturiye ameze gutya na gutya. Ariko uzamenye neza yuko nuramuka ukoze ibikorwa utabikoze kubera Imana, ibikorwa byawe ntabwo bizigera bitungana, n'Imana ntabwo izabiguhembera. Icyo ngicyo nibyerekeye no gukora ibikorwa ibyo ari byo byose n'utabikora ngo bitunganye bidafite niya, aho ngo ibikorwa byawe ntabwo bizemerwa. Hakaba n'ibikorwa ku rundi ruhande ukora cyangwa se ugambirira gukora ntubigereho. Ibyo ngibyo Imana ikwandikira ibihembo by'ibyo bikorwa. Ako ni agaciro k'umugambi niya. Niya, iyo ufite niya yo gukora igikorwa runaka n'ukigereho, Imana ikwandikira nk'umuntu wagikoze, nkuko tubivana muri hadisi ziri sahihi. Hanyuma wapanga urugero, niyo mpamvu njya nkunda kubwira abantu ati nupanga igikorwa cyo gukora ibikorwa runaka uzajya ushyiraho umugambi uvuga ati kabone niyo waba udafite ubushobozi bwacyo, ariko burya agaciro niko gafite. Imana niyo ifite agaciro gakomeye imbere y'Imana kurenza ibikorwa byose. Iyo udafite niya, ibikorwa byawe ntabwo byemerwa. Shiraho niyo uvuga ati inshallah Imana nimfasha nzajya imaka, uzajyayo inshallah. Iyo utabarutse utagiyeyo, Imana ikwandikira nk'umuntu wagiye imaka. Iyo ushizeho umugambi kuvuga ati ejo nzasiba, hakaba impamvu ituma utazasiba, Imana ikwandikira nk'umuntu wasibye, nk'uko tubivana muri hadisi ziri sahihi. Aho nko mu rugero muri hadisi ya umul mu'minina nyina wa Abdillah ari wa Aisha, Imana imwishimire, atubwira uburyo bari bari kumwe n'intumwa y'Imana, bari mu rugamba rumwe, bari mu bikorwa byo gutabara idini. Intumwa y'Imana yabwiye abasangira ngendera, babwira ati mu by'ukuri ari abantu turi kumwe, twari turi kumwe nabo mu rugendo, ariko ntabwo babashije kuboneka. Bari bafite umugambi w'uko ibyo bikorwa bagiye gukora, ibi twagiyemo gukora, nabo bagakwiye kuba babirimo, ariko ntibaje kubw'impamvu z'uburwayi. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam irangije arababwira ati ariko nabo Imana yabandikiye ibihembo nk'ibyacu. Iyo ufite umugambi wo gukorera ibikorwa runaka ukaba utabigezeho, ariko bagenzi bawe bakaba bagezeyo, ubona ibihembo nk'ibyo babonye. Hanyuma iyo ugambiriye ntubikore kubw'impamvu runaka, aho ngaho naho nawe uhabwa ibihembo nk'uwabikoze. Bavandimwe b'Abayisilamu, umugambi niya ifite umwanya ukomeye mu bikorwa byacu bya buri munsi dukora. Iyo ibuze mu bikorwa byacu ntabwo nta kamaro biba bifite. Twumve yuko turi gusobanura uyu mugambi, ibya bikorwa byawe byose uwapanze gukora ukaba utarabigezeho kubw'impamvu runaka, menya neza yuko Imana yakwandikiye ibihembo nk'uwakoze biriya bikorwa.
ariko nturamuka ubikoze ukabitunganya ukanabikora neza ukabigeraho Imana ikwandikira ibyiza kuva kuri 70 kuzamuka iyo wagambiriye kubikora ntubigereho Imana nayibwira kwandikira ibyo korero na gaciro kumugambi umugambi nkuko tubibona muri sharhi hadisi innamal a'mal bin inniyat bigira gaciro bukurikije niya umugambi wabikoranye nuko iyo ugiye gukora igikorwa runaka ibyo ari byo byose mu buzima bwacu bwa buri munsi ukagikora kubera Imana umenye neza yuko hari igihe kizagutabara mu gihe cyawe kiri imbere ibyo bikorwa byawe ukora uzamenye neza yuko Imana izabiguhembera hanyuma mu bimwe kandi gakiro ke gukora ibikorwa bijyanye na niya n'umugambi nuko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatubwiye muri hadisi yayo nanone muri hadisi yaturutse kwa Abi Abbas Abdullah ibn Abbas bin Abd al-Muttalib radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ma tarwa an rabbih tabaraka wa ta'ala qala muri hadisi y'uyu musangira ngenda tubwira hadisi al-Qudusi irisobanura bine na twavuze hano hejuru yuko kugambira gukora igikorwa ntugikora ibihembo ubona kubwa impamvu runaka ntugikora ibihembo ubona n'umuntu ukora ibikorwa akabitunganya ari yabigambira akabibona muri hadisi al-Qudusi inwa y'Imana ati inna Allaha kataba al-hasanat wa sayyi'at thumma bayyana dhalik faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu كتبها الله عندها تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 7 ضعف إلى أضعاف كثيرة مري حديث إلى كميزة إنو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم مري حديث القدس مغوت كويريكا يغتشيرو كوكو كوري dusangamo aho intumwa y'Imana yatubwiye ati uzaramukagambire gukora igikorwa cyiza Imana yanditse cyiza nibira nakitwereka yaba haramu na halali turayikora iyo ubonye haramu kamenya ko ari haramu iyo ubonye halali kamenya ko ari halali wejya kusobanura uvuge ngo iyi ngi ni haramu ngariko ngo umuntu aramutse abigejeje gutya ibyo ngibyo menye ko uri mu makosa yakwi Imana ibanditse halali iragaragara ko ari halali niba yaranditse haramu biragaragara ko ari haramu wijya kugoragoza haramu cyangwa ugoragoze halali ibyo byose uko wabigoragoza kose uzamenye ko ubuyisilamu bwabisobanuye intumwa y'Imana iratubwira muri ibi ngibi muri hadisi ati uzaramukagambire gukora igikorwa cyiza ntagikore Imana izamwandikira uko cyakabaye hanyuma uzaramuka agwambire gukora igikorwa cyiza hanyuma akagikora Imana izamwandikira ibyiza 10 kuzamuka 70 n'ibindi birebire byinshi Imana kuzamura mu ntera ndende bijyanye na bya bikorwa byiza wakoze kubera Imana bityo rero iyo uramutse nanone ugambiriye gukora ikibi ntugikore ukavuga atari ko nanavuze ko ndibuze gutwarira telefone wagambire ko ari gufatira telefone kugira ngo itarure jana tari yawo huguze ariko ukavuga ati nyamuneka ibi nange gukora ni haramu nago byeme ukayereka kubera Imana ikwandikira igihembo cyacya ha wakoze mu ha Imana ari kwandikira cyaha yaniya Imana ikwandikira igihembo bitandukanye na bwa buryo wo gukora bya bikorwa byiza iyo wagambire gukora icyiza nugikore Imana irakwandikira ariko hano Imana ikubwiye impuhwe z'Imana muri hadisi al-Qudus iyo ugambiriye gukora ikibi maze warangiza nugikore Imana ikwandikira icyiza izo ni impuhwe z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar Imana niyo nkuru ariko uzaramukagambiriye gukora ikibi kimwe maze yakakigeraho Imana iturinde kuba muri abo ngabo ubona Imana imwandikira icyo ikibi kimwe izo ni mwezi witeka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kubwiye mwezi n'imbabazi ze ibi ngibi
nibyo yagiriye imuwe abemera ibiremwa bye mu buryo butandukanye kubera yuko Imana subhanahu wa ta'ala tubwira muri Qur'an ati mu byukuri abantu twabaremye ari abanyantege nke Imana tugire makandi rutunganyiza ibikorwa byacu igihe kimwe imadina higeze kubura imvura hari umugabo wagiye umusigiti nibuka izina rye agiye umusigiti asanga hari umugabo uri gusaba ati Imana ya Rabbi ya Rabbi ndagusaba imvura ya Allah turagusaba imvura imvura icyo gihe imadina yabaye hashize igihe kinini hatagwa imvura uwo muntu ajya aho ngaho arasaba undi ruhande rwe aramureba amaze gusoma idwa aramubaza ati ariko wari urimo gusoma idwa ati yego wari gusaba ibi niba ati yego ati byari kuba byiza ibikorwa wakoze ni cyiza ariko cyari kuba cyiza iyo ugikora rwihishwa ukagikora ahantu wenyine wiherere nibyo byari kugira agaciro cyane umugabo yarasotse araburanga burahinduka uwabajije nabo nakuwabajije nawe uburanga buhindutse aragenda hashize iminsi ajya kumushaka ngo amusabe imbabazi kubera ko yamubwiye ikintu ubwo bwari uburyo abasaba babanaga hagati yabo bwari bwo kugira imana niba ubonye mugenzi watishimye umubaza impamvu atishimye cyangwa ndi bunayize umusaba imbabazi aragenda agiye kumushaka asanga umugabo yarimutse kumbe umugabo yarimutse ajya hirya mu kindi gihugu kure yaho ngaho imadina aho yari atuye baramubwira ati yarimutse agiye kumureba ajya mushakisha ngo amusabe imbabazi agiye asanga umugabo yitabye Imana kera n'undi nawe hakaba hari undi mugabo nanone umwe mu bantu beza babayeho muri Salafi Salehe yaragiye kuyagaburiraga mu biko ni mu gisekuru kinumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaburiraga abantu Madina bakene buri mu gitondo bakaba babaga bategereje yuko hari umuntu bazanira rizqi uwo mugabo yaje gutabaruka abaislam amaze gutabaruka abamaskina barategereza bategereza ko babona iyo rizqi barayibura haza umugabo arabaza ati se ko muri hano ati twategereje hari umuntu tuzaniraga rizqi yagiye twamubuze nago twamubonye ariko uwo mugabo muri yo karitse bamaze kumenya ko yapfuye ubatazi kariwe uko buri joro yagendaga yikoreye umufuka n'umugozi byarishushanyije bagiye kumwoza basanga imigozi ishushanyije ku mubiri we iyo migozi kurushanyaho bwari uburyo bwo kwikorera bya biryo nibo icyo gihe yapfaga nibwo bamenye yuko ari we wabikoze uko niko basaba bakoraga ibikorwa byabo kugira ngo babihishe hatagira umuntu uza akaza kuba gutuma ibikorwa byabo byangirika mu gukora ibikorwa rero muri niya nziza harimo no gukora ibikorwa ubihisha ubikora kubera Imana gukora ibikorwa kubera Imana yaba mu kumugaragara no kumubwihisho mu buryo bwiza gukora ibikorwa mu mugaragara no mwibanga mu Kinyarwanda kiza yaba kumugaragara sirra wa alaniya ibyo byose ni ibikorwa mu byukuri bayifite agaciro icyiza cyo guhisha ibyo bikorwa uwo mugabo bamenye ko ariyo batangaga iyo risiki ari uko yapfuye none ni bangahe uyu munsi twe turajya gutanga iyo sadaka tukabitangaza umuntu akajya akavuga ati nakoze ibi ngibi ninjye wafashije bariya abantu ninjye watanze uriya narinjye wamufashije uriya ninjye we wamuhaye sadaka mu isilamu gira ibanga ryo kubika ibikorwa byawe bika ibikorwa byawe nuramukubikoze gutyo kugira ngo abantu bakurebe abantu ntago bazagushima umuntu wamukorera ibikorwa 999 byiza ukamukorera ikibi kimwe cyonyine bya bindi byose bikaba zero ibyo ngibyo ni inyishu y'abantu twishura hagati yabo ariko Allah arakubwira ati ya ibadi ye mugaragu wanjye kora bikeya ariko weze umutima wawe kora bikeya weze umutima wawe icyo Allah ashaka si ibikorwa byinshi la icyo munyezi munga ashaka ni ibikorwa bikeya byiza wakuranye umutima mwiza yaba mwibanga no kumugaragara nuramukutanze iyo sadaka yawe menya yuko munyezi munga ari buzayiguhembera ibaze ngo njyewe ibikorwa byiza mfashije idini ni ibihe muri Qur'ani fashije abarimu bangaye bigisha Qur'ani bafashije abana bangaye biga Qur'ani ngo babeho neza bige neza nibihe bitabona baguri ibyo byose bishyire hamwe ariko nanone niwibagirwe kubikora ubihishe ubikore kubera Imana niba bikora bigaragara ariko ubikore kubera Imana
nubikore kugira ngo abantu bakurebe nubikore kugira ngo abantu bagushime ubwo ngubwo nubyo butari bwiza butuma ibikorwa byawe bitakirwa uretse nibyo ngibyo gusa iyo ngiyo nayo ni shiriki noya shiriki no yo gukora ibikorwa utabikora kubera imana gukorera ijisho muri faida cyangwa se inyungu zo gukora ibikorwa byiza nuko tubibona muri hadisi tugiye kuza gusomaho gatoya tuvuge mu cyamake muri mu nyungu zo gukora ibikorwa byiza nuko nshaka kubanza kutwibukiranye yuko mu bikorwa bya buri munsi dukora ya mu buzima bwacu bwa buri munsi bigira agaciro kubera umugambi niya yiki niya yo gukora igikorwa cyose kubera nde kubera Allah subhanahu wa ta'ala nuramukubukoze ibikorwa utabikoze kubera imana uzamenye neza yuko muvandimwe ibikorwa byawe ntabwo bizabitunganya ibi byose rero byose iyo dusobanura umugambi cyangwa se kuri niya muri innamal a'malu binniyat mu bikorwa bigira agaciro bijyanye n'umugambi nuko iyo ugambiriye gukora igikorwa icyo ni cya mbere ugikorwa cyiza ukagikora Imana irakiguhembera utagikora kubwo impamvu runaka nabwo Imana izakiguhembera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadisi ye yigeze kuganiriza abasangiranye nuko tuvana muri hadisi ya Abdurrahman Imana ibishimire bose bombi atubwira inkuru imwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yigeze kubaganiriza iy'abagabo batatu abo bagabo batatu baragiye bagiye ku rugendo nk'uko abantu bajya gushaka ubuzima ahandi bari kugenda bageze mu ishyamba hagati buza kugorobye bugorobye umwe abaha igitekerezo arababwira ati ntago twakomeza muri iri shyamba ko dushobora guhuriramo n'ibibi bitandukanye ko murabizi ko ishyamba ribamo ibintu bitandukanye arababwira ati reka tujye kuryama turuhuke babonye ahantu hari ubuvumo baragenda bararyama bararuhuka bose babyutse bwakiye mu gitondo babyutse basanga ha handi bingiriye harafunze bazenguruka inyuma nabo basanga na nzira ihari bareba impande zose basanga na nzira ihari bose bibigenze gucyo bagabo bagize ubwoba bagira n'igihunga by'ikibazo bari bahuye ntacyo kibatunguye batari biteguye bose babura uko babigenza umwe muri bo yababwira ati innahu la yanhikum min sakhratin illa an tad'u Allah ta'ala bi salih a'malukum ati na kindi kintu cyatuma tuva hangaha muri ubuvumo turimo na n'ikindi kintu cyatuvana hangaha uretse gusaba Imana gusa tuyibwira ibikorwa byiza twakoze kugira ngo ituvanemo hano ahangaha urabisanisha na wa muntu ugwe ikibazo kigwaho akabura uko abigenza akabura hepfo akabaruguru akabura uburyo ahacya nahareka ariko inzira zose zirahari zo ko twasaba Imana kugira ngo Imana idufashe muri ibyo bibazo byacu bamaze kumva icyo gitekerezo cyo mu gihe cya mugenzi wabo bahaye ati na ibundi buryo uretse kugenda aratwicara tugasaba Imana kugira ngo ituvane hano nidusaba Imana tuyibwire ikibazo dufite tunahera ku bikorwa byiza twakoze umwe mu bagabo yagiye harahigira avuga ati Allahumma kana li abwan atimana nyagasani nari mfite ababyeyi banje bombi babiri bageze mu zabukuru rimwe nari nagiye ahantu kure ndavuga hadisi mu cyamake kugira ngo dukoreshe umwanya neza rimwe nari nagiye ahantu kure buza kunyiriraho nimugoroba nza kwibuka yuko ababyeyi banje nabahaye risiki yabo ubwo nari ndi muri urwo rugendo yarafite ababyeyi babiri bakuze se na nyina bari bakuze cyane niwe wabamenyeraga riziki niwe wabamenyeraga ibintu byose mu buzima bwabo bwa buri munsi umugabo rimwe yaje kujya ku rugendo ari ku rugendo aza kubuza kwira aza kwibuka yuko hari haki atahaye ababyeyi be umugabo aravuga ati mana naratashye nirukanka ndataha nihuta
nka mama tavuba vuba ndayakama vuba maze kuyakama njya kuyabashikiriza uwo njya kuyabashikiriza nsanga bararyamye barasinziri ya rabbi nanze kuyabaha ndahagarara nanga kubabyutsa abana banje inshuti zanje bameze nabi nabana banje bari kurira bakeneye kuri yo riziki ariko nanga kuyibashikiriza abana banje narabanza kuyiha ababyeyi banje ati mana narahagaze paka mu gitondo aho bukeye ababyeyi barabyuka mbageza aho amata yabo baranywa babona yo riziki yabo ukuri kwabo nabagendaga buri munsi ati mana nyagasani niba ibyo byose narabikoze kubera wowe nkabikora ngira ngo uzamembere ibikorwa nakoze mana nkabikora ngira ngo mana uzabinshire kumunza n'ibyiza nkabikora ngira ngo nkushimishe nkabikora niya yanjye ari kugira ngo nkushimishe ati mana nyagasani allahumma in kuntu fa'alta dhalika bitigha'an wajihika fafuruja anna ma nahnu fihi min hazihi sakhara turagusaba utuvane muri iki kibazo turimo twahuye nacyo ati mana niba narabikoze kubera wowe ndagusaba ubimembere utuvane muri iki kibazo ibi byose narabikoze ndabitunganya na yindi mpamvu ngira ngo unyishimire niba narabikoze nibyo byose niba narabikoze kubera wowe mana fafuru ndagusaba utuvane muri ubucura burindi turimo Allah subhanahu wa ta'ala yakira ubusabe bwe amaze kubwakira fanfarajat shay'a la tastati'una khuruj minha minhu maze Allah maze gufu Allah yegurije gutagato icya gitare bare bahanze ariko kubyo batasoka babona ko icyizere gihari cyo gusaba Imana bakurikije kuri yo duwa bahereyeho Imana irubakira ubusabe bwabo uwa kabira ajya ku ruhande asaba Imana ati ya Rabbi igihe kimwe nari mfite umukobwa kwa data wacu nakundaga cyane muhindiri waya batubwira yuko ngo yamukundaga kurenza uko umugore akunda umugabo akunda umugore we ati igihe kimwe yaje guhura n'ikibazo aza kunyitabaza kugira ngo umufashe muri icyo kibazo naramukundaga cyane na muntu nkakundaga nkawe ya Rabbi aje kunura ikibazo mubwira yuko kugira ngo umukemure ikibazo ari uko agomba kubanza akankahura nawe guhura nawe nk'umugore n'umugabo wumva ko yashakaga zina kugira ngo mukemure ikibazo ati mana yaje kubyemera nyuma y'igihe aza kubyemera araza muha ibyo yashakaga mpongereraho n'ibindi byinshi kugira ngo dukore cya gikorwa ati naruri naramugezeho iriwaye tubwira ko yari kumwe nayo ku buriri amugeze hagati y'amatako umugabo ati ya rabbi umudamu umukobwa aramubwira ati tinya imana nunyangiza ubusugi bwanjye umenye yuko Imana itureba umudamu aze kuvuga gutyo umugabo nawe umutima uhita wikanga yumva ko ni ikintu kitagisanzwe ko abantu bagira gutinya Imana ni bakeya hari umuntu ubwira gutinya Imana akayita ahungabana hanyuma umugabo amaze kumubwira ati tinya Imana umugabo yagize ubwoba amuvaho aramubwira ati genda nibyo aramuha byose arabimuha mwongera n'ibindi aramagira aragenda umugabo ati mana nyagasani naramuretse kubwo kumbwira wowe izina ryawe icyo cyahanda kireka nibyo yari yansabye nabyo ndabyongera muha byinshi birenze ibyo yari yansabye ati mana nyagasani naramuretse nanga gukora zina nibyo yansabye ndabimuha nibi byo ngibyo narabikoze kubera wowe nkabikora nshaka ibihembe wawe mana nyagasani allahumma in kuntu fa'alta dhalika bitigha'a wajhik fafruj 'anna ma nahnu fihi turagusaba utuvane muri ubucura burindi turimo umugabo amaze gusoma nawe iyo dua allah subhanahu wa ta'ala nkuko abisezeranije abagaragu be ati nimusaba nzabaha imana yafunguye igikuta cya gitare kireguka cyegukaho gato babona ko bakishaho umutwe ariko batacyaho undi wa gatatu ajya ku ruhande ati ya rabbi nari mfite abakozi banjye nakoreshaga barayabo nakoreshaga mu buzima bwanjye bwa buri munsi igihe kimwe naje guhemba abakozi banjye ibihembo byabo ndabibaha birarangira n'imitungo nari mfite irashira ariko nsigarana umutungo w'umukozi umwe nahembye wari waragiye ati mana nyagasani yaje kuza hashize igihe aza kuza gufata ukuri kwe aje kugufata
asanga ukuri kwe nakubyajemo amato ihene nyinshi inka nyinshi n'ubu n'abacakara benshi ndambafite abakozi benshi ati mana yaraje aza kunya ukuri kwanjye ati mugaragu wa Allah imukuri kwanjye utamaye mana narabimuhaye namubwiraniye mugaragu wa Allah amatungo yose n'abakozi bose nibi byose mfite hano byavuye mu bushobozi bwe mushahara wawe nataguhembye ibyo byose rero niho byavuye bifate ubifate ubijyane n'umutungo wawe kubera yuko nta kuri kwanjye kurimo umugabo ati mana nibi byo ngibyo byose narabikoze kubera wowe nkatanga umutungo w'abandi kubera wowe nkemera nkasigara ndi maskini nkemera nkasigara ntacyo mfite nanzu kuri kwabandi ati mana nyagasani niba ibyo byose narabikoze kubera wowe turagusaba turakwinginze tuvane muri ubu bucuraburindi utuvanemo udushize kino kibazo dufite Allah subhanahu wa ta'ala kubw'isezerano rya tanza ati nimusaba nzabaha imana ibakira ubusabe bwabo igitare cyose kireguka baragenda ahanga isomo n'ikintu tuvanamo rero isomo tuvanamo muri hadisi ni inkuru ya qisa isa nk'ahari atari ndende cyane ari kirimo isomo rikomeye mu Islam igihe uzahura n'ikibazo ugahura n'ikibazo bigukomereye hahandi witabaza inshuti abavandimwe abuwize bose bakakwitakana bijya bibaho nuzigere na rimwe ucyara ngo ugende ucyare wihebera la taqunutu min rahmatillah uramenye nuzihebe ku muwezi imana Allah subhanahu wa ta'ala dufitimu intumwa y'imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari mwariri mu bikorwa by'abasirikare hari umubyeyi wari ufite umwana amukikiye uruhinja arangije abwira abasangira ngenda arabwira ati Allah abafitiye impuhwe kurenza izo uyu mubyeyi afitiye umwana we uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala ababyeyi mwe bagirire abana babakira impinja murazizi ziriya muwe Allah afite impuhwe zirenze izo ababyeyi bagirira abana babo bakiri bato Allah dufitiye impuhwe zirenze izo umuntu yagira ikintu icyo ari cyo cyose uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala nuramuka rero uhuye n'ikibazo ntuzagira ikindi ukora uzasarira kebyiri uzamura mu buku busabe Allah ushingire ku gikorwa kimwe cyiza wakoze ugikora kubera Allah ndakubwiza ukuri inna Allah wa'adakum wa'ada al-haq ibyo Imana dusezeranyije ni ukuri Imana izakwakira ubusabe bwawe izagukemura n'icyo kibazo nawe undi muti rero numara nuhura n'ikibazo ntuzitabaza abantu kuko abantu ntacyo bagufasha n'icyo bakumarira ku bibazo byawe uzasazamura mu buku busabe Allah umubwire ibikorwa gikorwa nibura kimwe wakoze kubera wowe n'ukuri Allah azakwakira ubusabe bwawe iyo rero nibanga tuvana muri hadisi masomo tuvana muri hadisi yo gukora ibikorwa byiza byiza bizatugira akamaro ejo hazaza niyo mpamvu Imana itubwira ati wal tanzura nafsi ma qaddamat lighad nimuteganyirize roho yanyu gada ni igihe kitazwi ejo cyangwa ejo bundi cyangwa ejo bundi hazaza ni igihe tutazi nushobora kuba ari mukanya cyangwa sejo ni mukora igikorwa cy'ibyiza ariko ibikorwa byiza mvuga hano njyewe si gukora ibikorwa byinshi byiza abantu bakubone la ibikorwa byiza nkubwira gukora ni ugukora bya bikorwa byose byiza ubikora kubera Imana aho ngaho ibyo bikorwa byose nubikora bizakugirira akamaro ejo hawe hazaza mu kusoza rero tugana ku musozo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaratubwiye ati hari abantu yawumara qiyama bazaza baza babwira Allah kandi ibyo bikorwa kuko bazaza babwira Imana bazaba barabikoze nk'uko bazaba bari kubivuga umwe azaza ati ya Rabbi Imana nyagasani nagiye mu bikorwa byo kwitangira idini njya mu gikorwa cyo kwitangira idini ryawe ya Rabbi ndatabaruka nagiye gukorera idini ryawe none Imana ndagusaba umi ijuru nanjye umi ibihembo byawe nk'ibyo wahaye abo twakoze ibintu bimwe Imana imubwire ngo kazabta urabesha hazo ndati ya Rabbi nari mfite imitungo myinshi narayitanze nsigara ndi umukene ya Allah ndagusaba nanyu ushire muri jannatul firdaus wahaye abakoze ibikorwa nk'ibyambye Imana imubwire ngo kazabta urabesha hazo ndi wa gatatu ati ya Rabbi nahifaje Qur'an fata amagambo yawe mu mutwe mana fata amagambo yawe mu mutwe kugira ngo umpe ibihembo narayafashe nanjye ndagusaba umpe ibihembo nk'ibyo wahaye abakoze ibyo nanjye nakoze Imana imubwire ngo kazabta urabesha limaza kubera iki
wa wundi wa mbere wagiye kwitangira ibikorwa by'idini agatabaruka ari mu bikorwa by'idini Imana izamubwira ati wowe warabikoze kugira ngo abantu bagushwandike mu mateka bakuvuga kuri igitangaza wakuwa warwani wakoreye idini utabaruka kuri ukorera idini none abantu barakuvuze baragutaka bakwandika mu migani bakwandika mu bintu byose nibyo wifuzaga ariko nta na rimwe wigeze ukora igikorwa kugira ngo ngenze akiguhembere uwo ninde ni Allah subhanahu wa ta'ala uzasubiza umugaragu uwa kabiri Imana izamubwira ati wari ufite imitungo nibyo ariko iyo mitungo wayitanze kugira ngo werekane babone ko ari wewe mukire babone ko ari wewe mukungu none ibihembo byawe narabiguhaye ku isi barakubonye ko ari wewe mukungu ariko ntago yize ukora ibikorwa byiza kugira ngo ngeye Allah nguho ubwami bwawe ubwami bw'ijuru la hazundi nati ya rabbi naifaje Qur'an Imana imubwiye ati warayifaje nibyo koko ariko warayifaje urayisoma kugira ngo uzayisome abantu bakuvuge bakwite igitangaza ariko barabikwise bakwite igitangaza ariko none wahangahe wanje nabihembo bihari kubera ko ibyo wakoze byose wabikoze kugira ngo abantu bagutake ibyo ngibyo ni ingaruka zo gukora ibikorwa kugira ngo abantu batubone ingaruka ni izihe nizo ngizo abo bagaragu ba Allah bazishuza munyezi mungu abihakane kubera iki kubera yuko bakoze ibikorwa bagira ngo bakore iki bere byerekane muri make rero ibikorwa byiza byinshi cyangwa bikeya ubikora ariko nukuri ubikore ubikora kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nubikore wiyereka abantu nubikore kugira ngo abantu baguvuge neza bagutake bagukore iki kabone niyo abantu bakuvuga neza bakagutaka kajana ariko umuntu yaguhindukanye biba birangiye ariko Allah arashaka umukore ibikorwa byiza ubitunganye azaguhembe ubwami bw'ijoro ibyo ngibyo rero nibyo twasobanura kuri inamal amal bi inniyat ibikorwa byiza bigira gakiro ni byiza bigira gakiro bigira uburemere ni ibikorwa byiza wakoranye n'umugambi mwiza umugambi wehe umugambi wo gukora igikorwa cyiza kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bavandimwe rero uyu mugambi tuwuzirikane tumenye ko ari w'agaciro mu buzima bwacu mu bikorwa byacu bya buri munsi tumenye ko ari byo bizaduhesha ubwami bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aho rero twasobanuraga innamal a'mal bi inniyat dusabe Allah adushyira mu bagaragu beza batunganya ibikorwa kandi bakabishyira mu ngiro babikora kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nutange sadaka yawe uyitange kubera Imana nufashe abakene wafashe kubera Imana dore ngiyo idini nziza dore ngiyo idini itunganye dore ngiyo idini itwerekera aheza mu gukora ibikorwa byiza Imana yishimira ibanga ririmo niri narindi nijyo kugira ngo dukore ibikorwa byiza byinshi ya bito yaba byinshi ariko tubikore tugira ngo dushimishe Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Imana rero idushyire mu bagaragu beza bumva kandi bakumvira nyeka ko isomo ryumvikanye hanyuma uzaba afite ikibazo aho hasi hari comment uzandike comment ubaze ikibazo tuzagiheraho uje cya kabiri kiri somo Allah rero abishimiye twese اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا وارحمنا والجميع المسلمين والمسلمات اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته